bihakana kandi ari wowe business. Igituma nyihakana nuko atari njyewe. Ego. Ese abantu ni bashya? Abantu ni bashya? Abenshi babonye inyuma ariko nago babonye imbere. Yego. Ubwindi abantu bagenda bavugana abantu babonye imbere. Kandi aya bayidawe birani ni ibintu bibaho. Ni impanuka. Impanuka. Eh ni impanuka. Kugenda utambaye ni impanuka. Tubwire kugenda umuntu atambaye ni impanuka. Eh ni impanuka. Niyihe impanuka se kandi wabitegura ukabitekereza ukavuga ati reka ngende ntambaye. Usena gujuju wambara uri kuri pressure ukahita wibagirwa ikindi tugahita ugenda. Eh kurikiranye. Agenda na kamera. Eh agenda na kamera. Ahantu waviriyeho kuri moto. Ese wa muntu ntabwo ageze umubona? Oya. Eh. Nago amubonye. Ariko warayibonye ko iyi video warayibonye nawe. Narayibonye icicikanya ku mvuga nkoranyambaga. Yego. Yego. Ndavuga turi umuntu ntabwo ari nje. Ntabwo ari nje. Noneho reka tujye ku icyo kintu. Ngo ibintu by'imyambarire, imyambaro y'imbere iri kubagora cyane. Biri guterwa n'iki? Biraje nanereka. Nubundi vizio tugezemo ntabwo ari yo kwambara umwenda w'imbere kubera imyambarire. Kubera ukuntu mwambara mukarangaza abagabo cyane. Nanjye ndi umuhungu kwanza, ni umukobwa wambaye akajipo gatoya, ni gute natatekereza mu gitanda? Ni umukobwa ushinga kabari, biba bimeze gute kuko abantu banywa cyane cyane ni igitsina gabo? Ubundi abantu ntabwo banywa inzoga ahubwo banywa umuntu. Ntabwo ndi kuyikenera cyane nonaha, ahubwo nkeneye se umuntu uri kuyimpa. Ubundi akinjira ahita avuga ngo inzoga ijye ituba hafi. Twongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu. Nanone kandi turi kuri Panda TV Show, n'ubundi twagarutse. Abantu mukurikirana ibiganiro byacu mpande enye z'igihugu, umunsi ku wundi twongeye kubasuhuza kandi tubifuriza amahoro y'Imana. Imana nabane namwe kandi turabakunda, tubifuriza ibyiza nk'uko natwe mubitwifuriza, cyane cyane mureba amavideo tugenda tubakorera, ibiganiro byiza tugenda tubakorera. Nanone kandi n'ubundi turi mu kiganiro, turi kumwe na Miss Uwase cyangwa se Uwase Fofo. Ni umukobwa mwiza, umukobwa ugenda atuganiriza mu kanya, turaza tumuhe mikoro atubwire ese Uwase mu iminsi bimeze bite. Aratubwira ku bintu byagiye bitrendinga mu minsi yashize, twagiye tubona utu video. Hari umukobwa mwabonye agenda kuri moto asa nk'ahatambaye, uwo nguwo bavuga ko ari Uwase. So uwo nguwo niwe turi kumwe nonaha, niwe muri kumwe. Ni filime akina ibintu bigiye bitandukanye, harimo amafilime nyarwanda abantu benshi bagiye bamumenyaho. Uwo nguwo sinzi ibyo ari gukora, araza kubitubwira niba ari ngombwa, nabyo bitubwirizeho. Iyo video nyine n'ubundi watubwiragaho, utubwira ati uyu muntu ntabwo ari njye, barambeshyera. Ariko to ni wowe, njye narakwiboneye neza kuko njye nari inkuzi. Nubwo njye nareberaga inyuma nkareba ibitugu, nkabona urarenga, imoto irakubita, imyenda ivaho, umuyaga uratwara. Ira video kuki wihakana kandi ari wowe business? Igituma nyihakana ni uko atari njyewe. Ego. Ese abantu ni bashya? Abantu ni bashya? Abenshi babonye inyuma ariko nago babonye imbere. Yego. Ubwindi abantu bagenda bavugana abantu babonye imbere. Kandi aya bayidawe birani ni ibintu bibaho. Ni impanuka. Ni impanuka. Eh ni impanuka. Kugenda utambaye ni impanuka. Tubwire kugenda umuntu atambaye ni impanuka. Eh ni impanuka. Niyihe impanuka se kandi wabitegura ukabitekereza ukavuga ati reka ngende ntambaye? Usena gujuju wambara uri kuri pressure ukahita wibagirwa ikindi tugahita ugenda. Ehehe, wapi? Ukava mu nzu ukagenda? Cyane rwose. Ntabwo bishoboka. Ukava mu nzu utambaye ugasohoka mu nzu ukagenda. Cyane rwose. Wapi? Nanjye ni impanuka gusa ariko ntabwo ari nanubwo ari nanjye vraiment. Gusa nyine benshi barabibona bakavuga ni wowe. Avuga ati reka reka. Ntabwo uhamirije abantu ko atari wowe. Ntabwo ari nzi. Umuntu wakurikiranye iriya moto, hari umuntu wayikurikiranye. Agenda na kamera. Agenda na kamera. Ahantu waviriyeho kuri moto. Ese uriya muntu ntabwo ageze umubona? Oya. Ntabwo wamubonye. Ariko warayibonye ko iriya video warayibonye nawe. Narayibonye icicikanya ku mvuga nkoranyambaga. Yego. Yego. Ndavuga turi umuntu ntabwo ari nje.
Ntabwo ari njyewe. Noneho reka tujye ku icyo kintu. Ngo ibintu by'imyambarire, imyambaro y'imbere iri kubagora cyane. Biri guterwa n'iki? Biraje nanereka. Nubundi viziyo tugezemo ntabwo ari yo kwambara umwenda w'imbere. Nawe urakujena? Aya, ntabwo ari cyane. Urigendera gusa nta kibazo, ukagenda nta wambaye. Samunya biterwa tunahantu ngiye cyangwa umwenda ugiye kwambara. Biterwa n'ahantu cyangwa n'ahuri. Cyangwa n'umwenda ugiye kwambara. Ugasohoka mu rugo ukagenda. Ahubwo nibyo byiza aho. Ukagenda. Ntuzi kubera iki mubikunda? Nyine bituma wumva uri wapenitse. Uri free? Ya. Abantu baravuga ati biriya bintu biratubangamira cyane. Akenshi biba bitubangamira. Nawe ni kubibona? Kuri njyewe se? Eh, kuri wowe. Gendo mvuga na komantere nyinshi natera aho urebye harimo abo bibangamira harimo n'abo bitabangamira niwe nyiru nyiru ubwite nawe ikintu bimutwaye ariko ubibonye we biramubangamira ni ukuvuga ngo ubibonye biramubangamira kuki noneho abakobwa ari gushaka kubangamira abantu cyane cyane igitsina gabo bakitwaza imyambarire kugira ngo babangamire cyangwa ntacyo mwebwe bamumva bibabwiye ukiyambarira uko ubonye ukagenda ntaribi. Okay, nk'umukobwa nkanjye njye uko nambaye kose mba mbikunze kandi numva nta muntu umwe ndi bubangamire. Yego. Yego. Ahubwo ufite ikibazo ni uwo nguwo. Ubireba bikamubangamira. Bikamubangamira. Yego. Yagakubwiye nko kubibona akareba hasi. Yewe. Usanga nakwiteho. Abantu bari kuvuga cyane cyane amajwi y'abagore ari kuvuga cyane ko abagabo cyane cyane bari kurangarira abagore cyane kubera imyambarire. Kubera imyambarire kubera ukuntu mwambara mukarangaza abagabo cyane nanjye ndi umuhungu kwanza umukobwa wambaye akajipo gatoya ni gute natatekereza mu gitanda nk'abana b'abakobwa nk'umwana w'umukobwa arangiza kwiga mu wa gatandatu yakibonera iryo jana rye yarishoramo ugasanga imisoro ni myinshi ubwo rero urumva nyine ntabwo wabikomeza ahubwo nyine uhita ureba ibindi byunguka nkawe ubikoramo cyane cyane uri mu izo bizinesi cyane cyane zijyanye n'ubucuruzi ni icyo wakwisabira leta ngiki ikintu nakwisabira leta nk'urubyiruko yego batureka tugakora wenda natwe twabona aho tugeze bagatangira kudusoresha yego nk'ubungubu nkanjye mvuze ati ngiye gushinga nk'akabizinesi sinarenze ngo dukaze dutanu twa byeri ese niba nsoresha nzakenera kurya mwishyura inzu izo twereka ko n'ubundi ikijyanye n'icyo kunywa ari cyo ukoramo cyane yego no muri bizinesi nkunda ikintu kijyanye n'ibyo bintu nibyo ukora ariko ngo umusoro ni mwinshi cyane ni nayo mpamvu abakobwa ngo bari gushinga bizinesi byakanga akayitanya abikorana ari imirimo ibiri ahubwo yego akabifatanya akinjiza byose nyine agakora imirimo ibiri ashaka amafaranga kuko aravuga ati niba nishyura inzu ya 50 nkaba nishyura umusoro yego ni ibintu bigoranye kandi ari bukenere kurya ari bukenere n'ibindi bintu akabona ntabwo byavamo rero akahita abifatanya ari bibiri byose akabifatanya abantu hariya rero iyo ubifatanyije ari bibiri niko kabisasa bigenda biterera hariya nihushya urashya hari igihe uhomba mu maguru cyangwa ugahomba akabari yewe ni ukuvuga ngo ugiye muri business ebyiri zitandukanye urahomba gute rero urahomba ugashobora kuza akanywa nakwishyura ahubwo akakwishyura mu burere urumva ko ni ukuvuga ngo wakoze ibintu bibiri bitandukanye arakwishyura kimwe ikindi akihorere cyane rwose aho ngaho niho usanga uhiye wasanga icupa yanyweye cyangwa inzoga yari kukwishyura arayanze ahubwo akwishyuye serivisi wamuhaye musaza ko bitoroshye ntabwo byoroshye habe na gatoya umuntu se ushobora gukora izo bizinesi ebyiri akaba yakora wenda ubwo buraya kwigurisha agakora wenda n'iyo bizinesi yindi ishamikiyeho ni iyihe nama wamugira kugira ngo atajya mu mirimo ibiri yose ikamuhombera nk'inama ngiye namugira yego yafata inzira imwe yafata inzira imwe vuga ati niba ari bizinesi ni bizinesi
Niba ru kujya mu buraya no buraya. No buraya. E agahitamo nyine. Agahitamo kimwe akora. Yeah. Koko urumva yabakoze jump. Akoze jump. Nuko wangagiye mu bintu byinshi. Agiye mu bintu byinshi. Eh. Kandi nkaho yakurikiye kimwe. Ishobora kubita gikimuhereza iki amafaranga. Gusa ariko wenda nk'akabari nge nk'umwana umukobwa ngo mushishikariza gushinga akabari. Yego. Kuko biravuna bisaba kwihangana. Hawe wagashinze ufite experience. Umuntu wabijyamo wamubwira ati ibyo bintu byihorera. Eh byihore gusa nyine bigira amafaranga. Yego. Eh. Ubu ufite bar. Eh nagriba. Nagari abibara. Kuko ndacyatangira. Uracyatangira. Uraciyubaka. Ndaciyubaka. None nk'umuntu w'umukobwa ushinga akabari biba bimeze gute kuko abantu banywa cyane cyane ni gisinaga. Ubundi ari mbundi abantu nago banywa inzoga ahubwo banywa umuntu. Bikaje. None aho urandangije. Abantu banywa inzoga banywa umuntu. Eh banywa umuntu. Nukuvuga ngo ugiye muri business ebyiri zitandukanye. Eh zitandukanye. Urahomba gute rero? Eh. Urahomba. Ugashobora kuza akanywa? Mhm. Nakwishura ubwo akakwishura mu burere. Eh. Urumva ko nukuvuga ngo wakoze ibintu biri bitandukanye arakwishura kimwe kinda kihorere. Cyane rwose. Aho ngani usanga uhije. Basanga ye icupa yawe cyangwa inzoga yari kukwishyura arayanze ahubwo akwishyiye ahubwo akwishyiye ibiso amahaye musaza kubitoroshye ntago byoroshye habe na gatoya umuntu se ushobora gukora izo business ebyiri akaba yakora wenda ubwo buraya kwigurisha agakora wenda niyo business yindi shamikiyeho nihe nama wamugira kugira ngo atajya mu mirimo ibiri yose ikamuhombera nk'inama nje namugira yego yafata inzira imwe yafata inzira imwe inzira imwe uvuga ati niba ari business ni business niba ari kujya mu buraya ni uburaya ni uburaya agahitamo nyine agahitamo kimwe akora koko urumva yabakoze jump akoze jump nuko wangagiye mu bintu byinshi agiye mu bintu byinshi kandi nkaho yakurikiye kimwe ishobora kubita gikimuhereza iki amafaranga. Gusa ariko wenda nk'akabari nge nk'umwana umukobwa ngo mushishikariza gushinga akabari. Yego. Kuko biravuna bisaba kwihangana. Hawe wagashinze ufite experience. Umuntu wabijyamo wamubwira ati ibyo bintu byihorera. Eh byihore gusa nyine bigira amafaranga. Yego. Eh. Ubu ufite bar. Eh nagriba. Nagari abibara. Kuko ndacyatangira. Uracyatangira. Uraciyubaka. Ndaciyubaka. None nk'umuntu w'umukobwa ushinga akabari biba bimeze gute kuko abantu banywa cyane cyane ni gisinaga. Ubundi ari mbundi abantu nago banywa inzoga ahubwo banywa umuntu. Bikaje. None aho urandangije. Abantu banywa inzoga banywa umuntu. Eh banywa umuntu. Icyo kintu kirarenze ni nacyo gikomeye cyane mu bintu umaze kutubwira ngo abantu ntibanywa inzoga ushaka kubona inzoga rwose barakayihorera ahubwo akifuza wa muntu uri kuyimuha cyane akavuga ati inzoga ndumva wapi ntabwo ndi kuyikenera cyane nonaha ahubwo nkeneye se umuntu uri kuyimpa ubundi akinjira ahita avuga ngo inzoga igituba hafi ubwo avuze ibintu bibiri urandangije inzoga igituba hafi bivuze iki nawe ni umuntu mukuru njye ntabwo ndi kubyumva ayo magambo abiri ntabwo uri kubyumva wenda ni example ndinjiye ndakubwira ati ni icupa yego soma icupa se igituba hafi kiri he ok nyine inzoga igituba hafi furema aje kunywa umuntu ahagaje kunywa inzoga mana aje kunywa umuntu uwo muntu aje kunywa umuntu ahagaje kunywa inzoga ubyitwara mute noneho umuntu nkuyaje nyine uramukaruma ushaka amafaranga oya ntabwo apana kumukaruma kuko afite icyo ushaka afite icyo ushaka nicyo azanye icyo nshaka nicyo azanye kandi ni umukiriya ntabwo ninze nicare hafi yiwe ndanga kwicara ahubwo ni ukugenda ukahita wicara ukamurambika akaguru uhita rumeze gute barambwiye ngo kugira ngo mubone n'amafaranga menshi ngo hari imyambarire uza wambaye noneho ugakurura wa mukiriya uje guha ya serivisi cyane cyane icyo kunywa
nuko agenda kinywa niko agenda noneho akwiyumvamo kurushaho akitavuga ati nayo bakuzanira kandi bakuzanira kandi niba tarafite gahunda yo kunywa tubiri araturenza araturenza kubera ukuntu waje wambaye kubera kaya umuhaye kubera iyo serivisi uri kugenda umuha kubera ukuntu ari kugenda kwiyumvamo agahita adubura niba ari kunywa kamwe agataha nkwe nyinshi iya agataha nkwe nyinshi nye neza tubyumva nye kubera iki bamuhaye kaya cyambere ni kuwa kaya mukiriya niba utazana n'abandi azana n'abandi ako harimo nutagenzwa n'ibyo n'icyo ngicyo gusa ashaka ikindi none hatari inzoga yego abantu banywa agatsama cyane cyane ikintu kijyanye n'inzoga n'ibindi byose cyane cyane n'amafanta ubwo yafitemo nibaza kuvuga ati se wasakorera he kugira ngo tumugenderere mane wabarangira he Niza kinyinya ibatsinda ibatsinda niho bagusanga ibaza gushyira muhororo ndaza gushyiraho na mba yawe ahantu biti muhororo niho yashinze bara nta kibazo kabisa ni karibu rata bakugenderere inzoga igituba hafi nibyo wavuze ngabantu bazane ayo mafaranga babaha icyo kwinywera ariko se nange uvuze iryo jambo ryinyine ntagara uvuze inzoga ni bebe inzoga ni bebe mane andi n'abatipe n'umvisha wa mugani bayiririmbye iyo ndirimbo urayize ndayize rwose ni yabande hari ya Bruce Melody na Kiriko ikagenda ngo inzoga ni bebe inzoga ni bebe aya ya koko cyangwa se ni Bruce Melody yitwa Cerebral niko yitwa Oya, cerebura n'indirimbo ebyiri zitandukanye. Inzoga ni bebe ni yakiriko. None se indirimbo ya y'umupapa Platini ni yitwa ngo iki? Nako yaririmbye ku nzoga. Icupa. Icupa. Icupa niyo shuti yonyine ariko yanavuze ukuri kwe. Ariko se nawe wakwizera icupa. Ese wose nawe ujya urisomaho nk'inzoga ujyunywa ukumva niyo yawe ni iyihe njyewe njye nkunda bazoka tunkundira inzoga z'amarike ntabwo nyanywa amafi wikwivitira karikere ukabazoka urimo neza hari umuntu uhita wihishira akabatereka reka njye sinywa inzoga nywa fanta kugira ngo atubeshye ariko witwa uwase ntabwo icyo kintu yajya kukibeshya njye ntabwo nabihisha koko ejo nimbi n'inguhisha uno munsi ejo ukansanga ugasanga uri kuri imwe ni ikibazo kuvugisha ukuri nibyo bya mbere uwase agenda atubwira ukuntu abikora kandi ukuntu biba bigoye gukora akazi cyane cyane ya serivisi yo gutanga ikintu kijyanye n'icupa urayitanga icupa uzi kuritanga cyane noneho wahise ubona bosi ubu noneho ni wowe uba wikorera cyose ukabikora hari aba baseriveri nko mu kabari bakakubwira ngo mani umukobwa w'umuseriveri aba ateye ubwoba nta mukobwa w'umuseriveri umuntu ashobora ngo kwizera ibyo nawe urabyemera ngo babase ngo bari indaya ngo batanga ntabwo ari bose ntabwo ari bose urumva uwo nguwo nyine nta nubwo byanaburerega uri umuseriveri ntabwo byabura rwose kubera ukuntu uhura n'abagabo cyane kandi umuntu amaze kunywa icupa rifuga gutekereza umugore cyane rwose urumva ntabwo byabura ariko harimo nk'umuseriveri utabikora harimo n'ubikora bitewe n'impamvu se niba uhembwa ibihumbi 30 ejo ukaba wamenya amavide atatu si bari bugukate se uburyo bwo kwishyura cyane mu buryo bwo kwishyura urabigenza ute urebe wiseguraho nye uri bukwishyurire uri bukwishyurire nawe ukavuga ati reka muhe ibyo akeneye nanjye aze kunyishyurira ya mavide yamennye ndetse n'akandi ga serivisi nshaka yakankorera kubera iki nta muri iyo serivisi akobwa mwarakize cyane ntabwo ari ugukira ni iki hari uwo bibera umugisha niwo bibera umwana hari uwo birumbi nk'umuntu byarumbiwe biba byaragenze gute simbizi usanga muri baba baroka ntabwo uzi ko bibaho umuntu akarumbirwa nyine ngo bimwe ngo barango birabatunze ngo abandi byarabarumbiye si ujye ubyumva ayo magambo se ngo twebe byaraturumbiye bibaho cyane wasa agenda tuganiriza tubwira ati byaranze bimwe byaranze abandi birakunda ariko byarakunze deja bayi da njyewe se sayimo biragenda biza gake gake ubona impinduka ndazibona nizere ko bitamanuka
Aya nago bimanuka ahubwo biribgomba kusamuka. Eh, kirere ntago kidukundiye. Uri kugenda abwira, muri kubibona kandi igihe amasango no umwanzi bibihere. Uwase tugiye gusoza ikiganiro cyacu. Ntago dukoze iminota myinshi ariko iyo dukoze irahagije. Okay, nta kibazo. Niki wakwibwirira ehe? Dusabe noneho itudusezera nicyo wakwibwirira abakobwa bakora akazi nkako nubwo wenda twatangire kuri video gado akanira ati singe ariko baraza kubibona neza bashobora no kubona ari wowe nabandi baraza kubibona ndaza kugashyiraho barabibona ese noneho nicyo wagira inama nize inama wagira abakobwa cyane cyane badagishaka kwambara noneho nabakora akakazi watubwiye ku server cyane cyane mu tubari nabandi bafite batangiye gukora utubari twabo ari abakobwa. Okay, njenge inama na abakobwa batarimo bambara. Yego. Just nanjye nago mbigenderaho neza. Nawe ntago wemera ko kwambara ari itegeko. Ntago ari itegeko. Ushatse wakwambara uko ushaka. Gusa niba ubonye umwambaro wukunze wumva utakuje nye ugomba kuyambarira. Ariko nawe apana buri muntu wese ko umucaha akavuga turi umuntu yambaye ubusa ngo ntabwo biba ari byiza ntabwo ari byiza cyane tugerageze nyine nk'abana b'abanyarwanda nk'abari b'u Rwanda twambare twikwiza nubwo utakwikwiza ariko ukambara nyine akantu nyine katari kagufiya cyane ikibazo nta kibazo cyane noneho sasa inama nagira abantu batangiye gukora utubari cyangwa se n'aba serivisi so ni business yari yose kuko na business itagira imbogamizi ibaho mu buzima ayo noneho mu kabari ho imbogamizi zikomeye cyane umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa gusa icyo namushishikarizaho kuba maso yego kandi akamenya ko arimo areba business apana kujya kureba abagabo maguru ahaga ari byiza ahubwo nakomeze business yiwe ibindi nabikore ntabwo ibyo bintu wabishyigikira nawe yaba nabishyigikira imirimo ibiri yananiye byiza imirimo ibiri hari igihe hamwe ahita hakurumbira rwose wese urakoze cyane reka ngushimire wakoze cyane kuduha ikiganiro cyacu nawe urakoze cyane naho ubutaha tuzongera dusubire urakoze cyane wese nitwongera kumukenera arabitwemereye tuzamuvugisha twongere tuvugane wese ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima okay, genau.